Twongeye kubasuhuza inshuti bakunzi ba Rwanda Cinema, ariko mukomeza kutwereka ko mudushyigikiye ndetse mudukurikira aho muri hirya no hino. Tubibutsa gukanda kuri subscribe kugira ngo ibiganiro ndetse na zimwe muri gahunda zose tugira hano kuri Rwanda Cinema zijye zibageraho ku bwinshi kandi zibagerereho ku gihe. Uyu munsi rero wakibaza uti: "Tugiye kuganira ku ki?" Yes, tugiye kugaruka kuri umwe mu bahanzi b'Abanyarwanda bamaze guca agahigo mu gukora indirimbo nziza ndetse zikarebwa ku rwego mpuzamahanga. Uwo rero tugiye kugarukaho uyu munsi nta wundi, ni Ngabo Medard, uzwi ku mazina ye nka Meddy mu muziki. Impamvu rero nyamukuru itumye tugaruka kuri uyu muhanzi ni indirimbo ye amaze iminsi mike cyane ashyize hanze. Iyo ndirimbo ikaba yitwa My Vow, akaba ari n'indirimbo yatuye umukunzi we mu rwego rwo kumushimira kuba yaramukunze akanemera no kuba umufasha we, cyane ko uyu Mimi ari umufasha wa Meddy. Icyo twavuga kuri iyi ndirimbo nanone by'umwihariko ni uburyo iyi ndirimbo yaje ikagera hanze ikakirwa n'abatari bakeya, cyane ko ubwo twakoraga iyi nkuru iyi ndirimbo yari imaze kurebwa n'abasaga 1,000,000, abantu 903,000 ndetse n'abantu 788. Navuga yuko rero iyi ndirimbo yanakunzwe cyane cyane ko uko abantu barebaga iyi ndirimbo bagendaga bashyiraho ama reaction uko bayakiriye. Navuga ko abantu basaga 61,000 n'abandi bantu barengaho bakoze like, bagaragaje ko bishimiye bidasubirwaho iyi ndirimbo. Ndetse ubwo twarebaga mu ma comment amwe n'amwe twagiye tureba bagiye bandikira uyu muhanzi, abenshi muri bo ntabwo babyumvishaga, cyane ko bavugaga ati: "Félicitations, ubukwe bwiza, urugo rwiza." Umva ko ari umuhanzi ukunzwe ndetse ko abakunzi be bishimira cyane cyane ibyo uyu muhanzi akora. Si ubwa mbere rero uyu muhanzi akora indirimbo ndetse ikakirwa n'abatari bake nk'uko byagenze kuri iyi ndirimbo My Vow. Ngira ngo murabyibuka ubwo uyu muhanzi yasohoraga indirimbo Holy Spirit, uburyo yaje igafatisha imitima y'Abanyarwanda, igatuma abantu bongera gukumbura uyu muhanzi. Ngira ngo tutanagiye kure, abantu babyibuka neza uyu muhanzi atangira yatangiranye n'indirimbo Ngirira Ubuntu. Iyi ndirimbo ikaba yaraje igatuma hari abahanzi bamwe na bamwe basa nkaho bibagiranwe kandi bari bamaze gufata imitima ya benshi mu Banyarwanda. Ngira ngo nanone muribuka indirimbo Burinde Bucya. Burinde Bucya, buryo yaje nayo igafata imitima y'Abanyarwanda, ariko bigeze ku ndirimbo Slowly biba urundi rwego, cyane ko iyo ndirimbo Slowly nari ngarutseho mu kanya gatoya niyo ndirimbo yabaye iya mbere mu ndirimbo z'Abanyarwanda yabashije kurebwa n'abantu bagera kuri miliyoni. Ubu rero Meddy yongeye kubikora, abishimangira, agaragaza ko ibyabaye bitari impanuka, ahubwo ko ubuhanga bwo abwibitseho, ko ashoboye ndetse anashobotse. Ya, reka rero mbashimire mwe mwese twabanye muri iki kiganiro, mbibutsa yuko kudutera inkunga ntabwo ari ibintu bigoye, ni ugukanda kuri subscribe nawe ukabyungukiramo, cyane ko uko tuzajya dushyira hanze buri kiganiro, buri cyegeranyo, filime, documentaire, buri kimwe cyose dukora muri Rwanda Cinema, uzajya uba uwa mbere mu kubibona. Mbibutse yuko njye mwari kumwe ndi Vedaste Nizeye Umuremyi, mbashimira ko twabonye muri iki kiganiro. Ndagira ngo mbisabire akantu: wowe wakunze ibyo dukora, wowe wakunze uko Rwanda Cinema dukora, please like kuri iki kiganiro, nibinashoboka wandikeho comment. Ndabashimiye, ciao ciao.